turi mu rutoki abantu bari gucaho ukobona mama wagufashe gutyo kugira ngo utavuga ntiwitamure ntunyeganyige bakagupfuka umunwa ko babazi yabagazi abana bakubagana akaba ari wapfuka umuntu akavuga ati ngo arasha no kugira icyavuga tinyagambura utanarira cyangwa utanikomanganya n'umubu najyaga mbona papa agenda tukamara igihe kinini tutamubona mbere y'uko genocide genocide kabona tumaze igihe kinini tubona papa yazajya kuza akazi yarabaye nabi akaze buna yarakubiswe nko ku munsi wa gatatu utangira kubona hakurya ahantu twa dutubiye ahantu twa dutuye kinazi ku buryo warebaga ahantu bitaga ku mugina yego hacagamo igishanga hagati tujye kubona abantu bari kuza birukanka tugira kubona inzu bari kuzitwika kuje kubona kabona ahantu hose hari gushya imisozi iri gushya yego dasuje cyane kandi mbifuriza gukomera muri ibi bihe bitoroshye twibuka abacu bazize genocide yakora abatutsi mu Rwanda muri 1994 turimo kwibuka ku nshuro 30 muri urwo rwego muri uyu munsi kuri Host TV show tujye kwakira umwe mu barokotse genocide yakora abatutsi mu Rwanda akadusangiza urugendo yanyuzemo inzira y'umusaraba yanyuzemo muri kiriya gihe reka dutangire tumuhe ikaze tugwaye ikaze murakoze cyane mwatangira mwibwira rero abantu badukurikiye muri aka kanya nitwa Uwamwiza Angelique nanjye duwarukutse mu gihe cya genocide ndi umuntu warokokiye mu karere ka Ruhango mu cyahoze ari Ntongwe ubu ngubu ni akarere ka Ruhango nari mfite ababyeyi bombi mfite abavandimwe navukanaga nabo navukaga mu bana icyenda ndi umwana wa gatanu mu rugo twari abakobwa batatu abandi bari abahungu rero mu gihe cya genocide njye mvuka nasanze famiye mfite umuryango munini cyane yego dusa nkaho tunegeranye yenda umuryango ntari negeranye nawo ni umuryango wo kwa mama nari ndi umwana wa gatanu ndi umwana ukiri muto genocide yabaye mfite imyaka irindwi yego ni naho icyo gihe ababyeyi bavugaga umwaka uzatangira ishuri kuko twatangira icyo gihe umwana afite imyaka irindwi nari mfite rero umuryango mugari nari mfite umuryango munini ari uwo mvuka mu w'abantu icyenda ari no kuvuga hirya no hino mbona nkikijwe n'umuryango wanjye numva mbayeho neza ndi mu buzima bwiza urumva kuvuka ufite ababyeyi ukabana nabo ugakorana nabo n'abavandimwe mbona nta n'urwango najyaga mbona yego mbona kuko njya mbigereranya n'ubu ukabona bitandukanye yego kera nabonaga ababyeyi baguha amata ukakora urugendo runini uyashyiriye umuntu yego nkabona ari ibintu mbega bidasanzwe igihe rero batangiye kuvuga ko bari kwica abantu ariko muri icyo gihe najyaga mbona papa agenda tukamara igihe kinini tutamubona mbere y'uko genocide nkabona tumaze igihe kinini ntitubona papa papa yazajya kuza akazi yarabaye nabi akaze buna yarakubiswe noneho rero kera rero bagiraga amabanga ku buryo udashobora kubibona twumva abantu bakuru bateranye abakecuru abagara abasaza bakuze cyane bagaterana ukumva baravuze ngo yari yarafunzwe mu byitso ako kantu ndagafata yego kuko najyaga mbona na papa abantu baza kumutwara nkabona umujyanye n'injoro nkabona abavandimwe ba papa babajyanye n'injoro bakazagenda bakamara igihe kinini badahari bakazajya kubona nkabona baraje barakubiswe bafite ibisebe nk'abana rero nyine ukazajya kumva ikiganiro nyine abantu bateranye yego ukumva bari kubivuga noneho tukamenya ko
nagiye menye ibyitso cyane genocide irangiye nibwo abashije gusobanukirwa n'iryo jambo icyo babaga bavuga icyo gihe bavuga ngo bari barafunzwe mu byitso nari nka nari mbizi ariko simenye ibyitso ni ibiki yego tukumva nyine babafunze mu byitso ariko ntitumenye kitso ni iki twumvaga na muntu wakicundi tukavuga yagi papa baramujyanye ariko azagaruka yego ugahora umva nyine ko azagaruka genocide rero iba yabaye ahari amaze igihe nabwo aje no ndibuka icyo gihe bijya kuba twari tunaryamye twumva abantu bona kera ko mu cyaro babagara urugo rurimo inka kuko navutse nsanga ababyeyi banjye bafite inka nyinshi cyane papa afite inka ziba mu rugo iziba ku gasozi yego uko yajyaga afata inka z'imbyeyi zikaba mu rugo zikamwa zikaba mu rugo izihaka zikaba mu rugo izo twabiyakamaga akaba arizo zo mu rugo za zindi zidakamwa zikaba ku gasozi kubera ubwinshi noneho twumva urabona ko zabaga inka zirara mu rugo bakugarira n'imyugariro yizi ndayizi bamara kugarira numva twumva umuntu nyine abantu baje ari benshi bakubita imyugariro mu ngurure turabashaka papa nawe akiwumva ahita asohoka twumva baravuze ngo abatutsi bari gupfa rero nk'abana twumvisha ntacyo bitubwiye mwumvaga mu nyine mutarimo mwumvaga na umuntu se yakwica undi yego turangije tubona papa ntago bimeze neza buracya tubona abantu ntago bameze neza batagiye kwegerana twebwe kumva nta kibazo gihari kumva ko papa na mama barakurinda nta kibazo nko ku munsi wa gatatu dutangira kubona hakurya ahantu twari dutuye ahantu twari dutuye ikinazi ku buryo warebaga ahantu bitaga ku mugina yego hacagamo igishanga hagati tujya kubona abantu bari kuza birukanka tujya kubona inzu bari kuzitwika kujya kubona ukabona ahantu hose hari gushya imisozi iri gushya yego mbona abasaza banjye nabo batangiye kugira ubwoba mama atangiye kwegeranya ibintu bakangira kutubwira mujye kubijyana kwa kanaka noneho mu rugo iwacu twagiraga abantu bahingaga yego barabahaye amazu bagahinga bakamenya inka noneho mbona nabo batangiye gusa nk'abahinduka mama atangira kutubwira tujyane ibintu kwa kanaka kibazo tujyane se tugiye kujyayo yego noneho muri iryo joro mbona baradusohoye twese bisi buri mwana wese yambara umupira yifubike cyane ibitenge byabamara duhereza mu ifubike tujya kurara mu rutoki yego umunsi wa mbere turaye mu rutoki mbona ibintu byahindutse umunsi wa kabiri tugaruka mu rugo bakajya guteka abagabo ukabona abagabo nibo bahangayitse n'abasaza ku munsi tukarara mu rutoki buri munsi yego noneho papa aza kuza yegeranya abantu bose bo muri famiye mabwira mama ati hari ahantu ejo tuzajya ko yari afite umugabo w'inshuti ye nari muzi yego twabaga inka zacu nyinshi ariho ziba bakundana cyane ari umudamu w'uwo mugabo tukaba tuzi ko ari we muntu w'inshuti tuzi cyane baje atubwira tuzajya kwa kuri uwo mugabo bamwitaga karisiti baravuga tuzajyayo ndavuga bya bintu bitangiye kumva natwe bya bintu birakomeye yego kwa ukumva nyine ninjoro turi mu rutoki abantu bari gucaho ukabona mama wagufashe gutyo kugira ngo utavuga ntiwitamure ntunyeganyige bakagupfuka umunwa kuko bazi yabagazi abana bakubagana akaba ari bapfuka umunwa akavuga ati uyu nguyu ashobora no kugira icyo avuga utinyagambura utanarira cyangwa utanikomanganya n'umubu ubwo abacagaho twarabumvaga naho tumaze nk'iminsi itatu turara mu gihuru tuza kuvamo mu gitondo nk'ibisanzwe ku manywa nyine bakaba twicaye aho ngaho tureba ariko nyine nta kwikuramo umupira nta kuvuga
nawe ugatangira kuyibona ukabona imisozi yose irimo irashya barimo baravuga abantu bapfuye mu gishanga cy'umuceri abantu babiciyemo kumva hakurya hari induru ziri kuvuga natwe dutangira kugira ubwoba noneho ukabona abagabo niho bari kujya abagore barakusanya ibintu byo guteka noneho abagabo bari gukora akantu k'akanama ndanyije tumaze nk'iminsi ine tuza kuva mu gihuru nk'ibisanzwe tugeze mu rugo babandi bahengaga babahingiraga babwira papa ngo musohoke uko mwambaye bafite ubuhiri bafite ibikoni binini babwira papa musohoke uko mwambaye noneho mama yari afite umuntu twari duturanye wari inshuti ye kunda kuduhereza nk'ibintu umushyirire ni wowe mugore waje aravuga ngo umwenda wose ufite mu kuremo twagiraga masenge wa najyaga numva ngo yagiye mu mashyaka yego noneho muzi wacu habaga harimo tubendera twinshi cyane ngo twishyaka ariko nabwo ishyaka sinarindize naje kugakura ahantu akabendera ndakazana genocide irangiye ndakitegereza nibwo naje kumenya iryo shyaka niriye noneho masenge rero barangije baramubwira ngo musoko ko mwaje umugore niwe waje aravuga ngo imyenda yose muyiwe umwe muri abo ngabo abahengeraga uya umugore w'umuturanyi w'umuturanyi yego babagabo babandi baduhingiraga baratubwiye nta kintu tuvana mu nzu mama arabemerera na papa arabemerera dusohoka nyine ko twambaye na ya myenda wa mugore araza arabitwara byose arabijyana duhungira kuri uwo muntu noneho duhungirayo turi abantu benshi ari famiye ari n'abantu b'abaturanyi bose biyegeranyije duhungira kuri uwo muntu turagenda tuba mu rugo rwe umunsi wa mbere turabanza tujya ahantu bitaga kuri komine yego wa mugabo aza kuduharara nk'iminsi ibiri umugore wateka bakatugemurira ibiryo mu ndobo ari abantu benshi umugabo rero arazabwira papa ati abantu bose bazane mu rugo iwanjye noneho mpa icyo gihe bari batangiye kwica abantu noneho ndeba mbona igitero bituruka ahantu batemagura abantu batemagura abantu benshi cyane noneho nanjye ntangira kubona ko bya bintu byahindutse nta miteto yo kuvuga ngo twabuze amata kera iwacu wanywaga amazi mama akagukubita inkoni nyinshi cyane wanyweye amazi unywa amazi gute amata yuzuye hano noneho icyo gihe kibaye nta kuvuga ngo noneho urarira amata ngo ndashaka amata noneho kubera abantu benshi mukaburana yego papa araza aradukusanya abana twese haburagamo basaza banjye babiri bo badashaka kudukurikira babwira papa jyana abana ujyane na mama ujyane n'abakecuru n'abamasengi bose n'abandi bantu bose baraza ariko famiye yanjye yose havuyemo basaza banjye abo babiri twese tujya muri urwo rugo turaharara barateka baratugaburira umunsi wa kabiri icyumweru kirashira ariko mu cyumweru hagati bakaza gutwara abagore n'abakobwa yego tumenye bagiye kubakoresha iki icyo gihe ntitwari twemerewe guceceka gusa ntabyo turi nta kuvuga ukabona barabajyanye baje barira ntitumenye ibyo ari byo ukabona baje barira kuvuga nyine buriya babakubise akaba ari nako mbizi noneho umunsi tuhamara nk'icyumweru muri urwo rugo noneho batangira kujya baza batwara abagabo twumva munsi y'urugo kumva bari gutemagura ariko nkumva mfite amatsiko yo kujya kurebayo mama ati ndakuzura kubagana icara hasi yego ni ukuvuga umubyeyi wagaze abana be bakubagana nkumva najya kureba ko numva abantu bari gutaka munsi y'inzu wajya kureba
bamaticara hasi sinongeye kubona nyeganyega yabaga ziko ngiye nkubagana kandi nkumva mfite amatsiko yo kujya kureba bamaticara ariko najya kumwitegereza nkabona hari ikintu aduhisha ukabona bo nyine baripfutse baranarira yego bazi ibyo ari byo noneho tuamaze nk'ibyumweru bibiri noneho n'abantu bo muri famiye yanjye bari bari hirya bose bose papa yagera bakusanyira bazana n'abashikibe bari barashatse hirya kure bose baje hahandi bose nabara bakusanyira bazana atomaze nk'ibyumweru bibiri noneho abantu bari gupfa ku mugaragaro wumva induru imisozi yose yarabaye induru noneho nibwo nagiye kubona mbona ku mugoroba bwije mbona haje abantu benshi cyane bahambaye baririmba ibiririmbo bitandukanye kuko njye nicara nkabibwira abana kamwaba ubese urakibuka indirimbo baririmbaga mwigare cyane ntindabyibuka baririmba indirimbo noneho baza baguta rwa rugo noneho mama atangira kutwegeranya twese twese aradukusanya nari mfite basaza banjye bakuru ariko kera ntago banyitaga ntago nitwaga uwa mwiza Angelique papa yari yanyitaga mudahogora noneho akambwira ati umufate arakubaga nubwo atazi kugucika yego aratwegeranya neza amaze kutwegeranya abantu batumva urugo rwose ari abantu benshi bambaye ibishangara ibi by'insina abandi bambaye ibintu by'amakoma mbega ubona noneho ukabona n'umuntu wabonaga wari usanze uzi ukabona nyine yabaye ukundi koma bafite ubuhiri bafite ibintu by'amacumu noneho bagota urugo bwije cyane noneho bafata abantu b'abagore n'abakobwa bari barimo babonaga abagore bakiri bato abakobwa bari na benshi bakiri batoya babafata ku ngufu none nta kuvuga ngo barabajyana aho abana batariba mu maso yanyu mu maso y'abantu bose abagore bipfuka mu maso bityo bakabategeka murebe n'abagabo babo bari aho ngaho bakabategeka murebe abagore bakipfuka amaso b'abakecuru bakuze barangiza ngo abakecuru nimuvuze impundu noneho nibwo nari nkibibona mama akakubwira ngo reba hasi akakurya urwara kera ubundi umubyeyi yaranakurebaga gutyo ugahita umenya ikintu avuze yarakurebaga ugahita umenya ko abwiye ngo rebesha amaso hasi babakora ibyo bashaka bamwe bakabajumba n'ibiti barapfa bamwe bagapfira aho ukabona barabakurura bagakurura amaguru situmenye ahantu bamujyanye uwo munsi baragenda ubwo aho hari harimo abantu bo muri famiye yawe mubo bakoreye ibyo ngibyo hari harimo bamasenge babiri yego harimo bamasenge babiri harimo n'abandi tuvukana babiri n'abandi muvukana babiri bari bakuru noneho noneho ntangira kugira ubwoba ntangira kuvuga ngo ntabwo nongera kumva ko mama ari bumbwire ngo nicare hasi nicara hasi se natwe bakaza kudukurura gutya arangije ukabona nyine abantu bose babaye ibinya urumva bategetse muvuze impundu ngo umututsikazi ye arongorwa avuze impundu bamuvugiriza impundu ababyeyi be noneho mbona ko ibintu byahindutse kandi turi mu rugo rw'umuntu witwa ko ari inshuti ya papa noneho abantu bose batangira kubwira papa waradushutse gusa aha hantu ahubwo umuntu yari gupfa yirukanka agenda umugabo nimugoroba bamara kugenda akabaha icyizere yuko nta kintu bazaba natwe tukumva ko nta kintu tuzaba hashira igihe abantu bagihara ari benshi kandi abantu bakagenda biyongera muri urwo rugo kumva ko yari afite inshuti nyinshi abantu bagenda biyongera abantu bazana imiryango yabo abantu bazana imiryango yabo abagabo nimugoroba bakajya kurwana yego
naho basize muri rwa rugo batese kwa mugabo ari buzana abantu bafata abantu gori ku ngufu ye baba we kumbi wa undo ari abacumbikiye niwe wazanaga izo ntera rero bamaze kujya bafata abagore ku ngufu igihe kinini noneho baza gufata umunsi wo kwica abantu uwo munsi batemagura abantu benshi koko noneho ariko papa yari yagiye ntitwamenya umunsi ntiyagaruka kandi ubundi yajyaga agenda akaza n'abantu akaza no kuvutanga amakuru y'ukuntu ibintu bimeze umunsi ntiyagaruka umunsi niwo ukurikiyeho ntiyagaruka tugatangira twebwe abana kubaza mama ati muceceke noneho umuntu umwe aza kuzabwira mama ati yapfiriye aha munsi y'urugo naho wa mugabo niwe nyine wamwicishije munsi y'urugo rwe mama arahaguruka barambwira ati wijye kureba kandi icyo gihe urumva baravugaga uko abantu babaga ari benshi ariko barazaga bakongorera twabaga twahitaga twumva ikintu bavuze ugahita wumva nyine ushize ubwoba nawe nimara kumva ko bavuze ko papa yapfuye na data wacu umwe nawe yapfuye abandi baracyari aho yego none icyo gihe umugabo noneho haza igitero kikazi baragoturwa ku buryo nta muntu uri buvemo n'umwe abantu babanza kwirwanaho birwanaho bica abantu bake yego ariko bamaze kwica abantu bake ntitwava muri rwa rugo ntimwaruvamo mu by'ukuri mwari mutaranamenya yuko uwo mugabo ari we ukora ibyo bintu umugabo akagana akabwira ati twirwanyeho nimwihangane ntacyo muri bubi nimusohoka hano abantu mwese mugapfira hariya turongera turahahama na mama tukiri kumwe n'abavandimwe banjye tukiri kumwe yego ariko mukuru wanjye we yari yapfuye we yari yapfuye muri babandi bafashe ku ngufu yego noneho urumva mama yarabibonaga agahita gupfa ku mwenda ngo utarebayo bati mwipfukure mwese murebe noneho mama urumva bwagize haratwihorera natwe yumva kandi ubundi nta nubwo watinyukaga kureba yego usibye ko bagufite ubwo buti twese turapfa noneho icyo gihe haza igitero kiguta aho ngaho ubwo abagara urugo rw'imiyenzi baguta aho ngaho abantu bose tugiye kubona tubona bazanye imihoro bazanye ibintu by'ibyuma amafera beto amashoka noneho batangira gutemagura abantu baratema abantu baratema umugoroba wose none ntangira kubona ko nta handi ho kujya hari noneho ndangije mama bamugeraho yarahetse umwana naho mama yari ahetse umwana ariko umwana atanyeganyega noneho njyewe kuko icyo gihe twavuye ahantu bitaga kuri komine havuga amasasu ariko ntabwo twari tuzi ngo byica gute yego ntawamenyaga ngo ese ibyo bintu ntibigufata twumvaga ari urusaku gusa utazi ngo byica gute ufashe akaboko mama wawe ntuzi ngo biragenda gute yego noneho mama afata umwana nyine apfuka ibintu byinshi yego naho twebwe nta n'uwarebaga ariko mama nyine we ashobora kuba yari abizi ngewe uko najyaga uko nicaye inyuma nkaze kubitekereza nategereje ko yari abizi kuko yarakomeje araheka cyane yashyira hasi umwana noneho arangije mu gutemagura abantu baratemagura abantu baratemagura abantu mama bamugeraho aho muri urwo rugo bamasengi bapfuye abagabo bapfuye benshi cyane igitero kimwe kiraruhuka haza ikindi ikindi rero kije ikindi nacyo gisa nk'ikirinda noneho ikindi nacyo kiza gutema rero mama bamugezeho mama akambwira ati wowe uze kwiruka wowe nibakugeraho uze kwiruka ndamubwira nti arangije mama bamugezeho
nibwo bamwiye ngo ururutse umwana nibwo naje kubona umwana nkabona umwana avuye amaraso menshi cyane ubwo n'ubundi bafashe umwana bamujugunye mu cyobo n'ubundi mbona ko umwana ndavuga umwana ubwo sinari ntarabona umuntu wapfuye ngo asa gute amera gute yego nanabiboneye aho mama nyine baramutemagura bamaze kumutemagura ntibamutamo bamusiga hejuru none abandi barabatemagura ari benshi cyane kuko hari abantu benshi cyane noneho kandi wa mugabo wa witwaga ko yatujyanye yaduhishe nawe yarahari nawe ari gutemagura abantu anje batuje babaye noneho abantu bakuru bararangira umva gutemwa nk'abantu bagira nko muri 80 ari igitero kinini cyane kandi batemagura ari abantu benshi cyane noneho nta n'umuntu wiruka nta n'umuntu uri kuvuga ngo arabacamo yiruke reka da abantu bari kujya ku murongo ngo nimuteme noneho arangije bamaze kunyongorera bakugera aho wiruke yabonaga ko mu bantu tuvukana ninjye wari usigaye ukimufasha yego abandi ntago yaratara abandi bamwe bari bamaze kubatemagura yego noneho ndeba none hari ninjye wari usigaye arambwira ati uri gato none ayandi nakagufiya rangije ngo tuhuze kwiruka ndamubwira nti ndaza kwiruka noneho nsubiyeho inyuma gato twajyaga dutera kera yenda hari imihango bajyaga bizeramo twajyaga dutera inzuzi kwa kundi mu cyaro bateye inzuzi zivaho iyi myungu barya noneho basaza banjye bagatera bikuma noneho mama akajya ambwira ati vayo ujye gutera ni wowe ujya utera bikamera noneho akajya ambwira ngo n'ubundi wowe nakubwiye ko ushobora kuzabaho kurusha abangabo wowe niba kugeraho wiruke noneho abantu bakuru bamaze gushira bose abantu bakuru barangiye na hasigaye noneho bajyamo bagenda bareba abana b'abahungu batoye bagenda barobanura abana b'abahungu batoye noneho tukiri batyari twe bagezeho noneho baratemagura abana b'abahungu bagenda bajonjora bareba abana b'abahungu noneho bari bagiye bafata n'abana b'abahungu bambika amakanzu bakabambika imipira miremire bigaragare ko ari abakobwa noneho bakagenda babambura imyenda bakareba noneho bakabatemagura noneho basa nk'aho bangezeho ariko mbere y'uko bajya kungeraho bagiye gutema umuntu w'umudamu wari usigaye umeze nk'umukecuru bagiye kumukubita ikintu kiramuhosha mu byo bamukubitaga biramuhosha kimwe kiramfata gutya hano kuri uyu musaya kimfata mwene hano ubu yari inkovu nini nanjye sinzi ukuntu igenda igabanuka noneho ngiye sinava mva amaraso makeya amenshi aza hano noneho ndabyimba hano hose ndabyimba noneho bamugezeho bamaze gutema umukecuru batema n'abandi bana bangezeho wa mugabo ahita abwira babandi batema agati abo ngabo bareke noneho yari amaze kunkubita ikintu gutya mu bitugu kugira ngo urya wikubite hasi ntangiza guteme gutya ijosi niko abenshi bagiye babica aho ngaho kandi utumva tujya ngo babatemaga bagwa hasi hari icyobo kirekire abantu bagwagamo bahitaga babasunikiramo urumva ko uwo mugabo nubwo abantu bataga nk'aho bamwizeye ariko ni ikintu nawe yari yateguye noneho barangije bangezeho uwo mugabo ati uwo ni mumureke ati nimumureke n'akandi kana k'agahungu ubusinzi uko byaje kugenda n'undi w'umukobwa ati mumureke arangije arambwira ati wowe uzahama hano mwige muri ibimenyetso by'uko nakundanaga na baso tuhama mu rugo rwe bakomeza n'undi bazana abantu babica ubwo abavandimwe bawe bapfuye na mama yapfuye na papa ndabizi ko yapfuye
abo ntari nzi barabo basaza barabasaza babiri ntari nzi ko kuko bataje yego ariko abandi bose ari namaze kubabona none icyo gihe nta nubwo wariraga none twebwe aradusiga dusubira mu nzu urumva iwacu sinari nzi kukubura cyakoze nari nzi ikintu nari nzi icyo gihe jenoside iba nari nzi ndi mu rugo ko ari kujya gukamisha umugore akaduha guterura umwana kujya kuzana aho basahuye ibintu ukaza wikoreye ibishyimbo bikuruta ukaza wikore waza umugore akajya tukajya kwikorera ibijumba mu rugo rwo kwa kana kabishe ugenda nyine usimbuka imirambo none turabimenyera tukagenda tuyisimbuka nimugoroba baba badahari njyewe n'ababana ntabwo nari nzi wabona bo tukajya kurunguruka muri wa mwobo abantu bataka abantu baboroga tugasukamo amazi uwo mwana w'umuhungu we akagenda kiba amazi yarangiza akayasukamo noneho ukategereza yenda ko hari umuntu uzavamo ntitwumvishe ko kandi wabibonye ariko mu mutwe ntiwiyumvishe ko bapfuye burundu tuba muri urwo rugo umugore akadukubita akajya kutwikoreza inkwi yamara kutwikoreza inkwi twaza yajya kuguha ibiryo akabisuka hasi baduhaga iki baduhaga ibijumba n'inyama bazitekaga nk'ibijumba babitugushije ndi akabikujugunyira hasi noneho njyewe rero ntabwo naryaga inyama umugabo akankubita zirye nkureba umugabo nkazirya noneho ku isabato ku wa gatanu nimugoroba umugore akadukoresha imirimo myinshi tukitegura isabato ku isabato ntihagire ikintu gikorwa n'umugabo akirirwa umuhoro yawo umanitse ni ku isabato nta kintu ari bukore noneho tukibaza impamvu umugore akadufata akatujyana ahantu hari ishyamba ubungubu nta shyamba rigihari akadutamo yadutamo yadukoresheje urugendo runini akadutamo yarangiza yajyaga kugera mu rugo natwe twahageze tukongera tukagaruka twiruka kuko nta handi turi bujye nta n'ahandi tuzi twabaga mu rugo nta hantu twabaga tuzi na hamwe tukongera tukagaruka umugore akadukubita kuduha ibiryo yanyuze akabifata numva mu cyaro niho abaga ari mu bitaka agahita abimena hasi kandi akadutegeka kubirya tukabirya noneho nkomeza kubona abantu bapfa umunsi ku munsi igihe kirekire noneho twumva ngo inkotanyi ziri kurasa inkotanyi ziri kuza abantu bakajya bapfa tureba ariko ntutinyuke kurira nawe batakwirukana natwe batatwica noneho njyewe nari narabyimbye hano ndagenda ndabyimba hano hose ndabyimba hano mfite igisibi ndabyimba ahantu hose noneho bakazana abantu bakabafata ku ngufu tureba bakabanza bakabatema bakabasubira muri cya cyobo tureba nta kintu batinyaga byose umugore mu gitondo akajya kutwikoreza aho basaruye ibishyimbo aho basaruye soya tukajya kubyikorera noneho dutangira kumva abantu bari kuvuga ngo inkotanyi ntabyo twari tuzi twumva nyine ibintu byirirwa abantu birukanka abantu bakubitana ibintu twumva nk'ibintu nyine bihondanya ntituzi ibyo ari byo twumva nyine ko ubuzima ari ubwo isaha n'isaha bazatwica noneho ubu twagira ubwo urumva ko kana k'agahungu ko kari kazi ubwenge abantu baboroga cyane muri cya cyobo agafata amazi akagenda agasukamo akambwira ati ko hano njye nabaga ndi mukuru se nk'aho ndi mukuru kuri bo akambwira ati ncungira akagenda agahita asukamo amazi kandi n'ubundi imvura yabaga igwa
abantu ntibongere kuboroga icyobo kiragenda gisa nkaho cyuzura bagatukabona bazanye abantu imihanda n'imihanda babataye muri cya cyobo noneho tanya kumva inkotanyi tuzi inkotanyi zari zo bituzi iyo biva tuzi uko bimera noneho dutangira kubona umugabo atangiye kuvuga ngo tugiye guhunga uwo mugabo uwo muri urwo rugo tugiye kuva hano tugende noneho turagenda aho twari tuye twebwe hari ahantu bitega muri Nyamukumba noneho tuza kuhaca hari imirambo myinshi yuzuye ku buryo utabonaga n'ahantu ucisha ikirenge dutangira guhunga abwo ngubwo abo ngabo bari abatutsi bari bishwe myinshi cyane noneho turahunga twikoreye ibintu batwikoreje ibintu by'ibifuka njye kuko nari ndi umukobwa nari maze no kumenya guheka umwana kandi ubundi ntabyo nari nzi mu rugo twikoreje ibifuka twikoreye ibirago nyine turahungana nabo tugera ahantu ubwo mva n'ahantu nari nzi nkabona twageze ahantu mu misozi ntazi tumaze igihe tugenda yego noneho tuza kugera ahantu nyine nanjye ntari nzi urumva kunywa amazi kwari kugera gutya ukigizayo umusatsi cyangwa umutwe w'umuntu ukigizaho ukanywa turabimenyera nyine ko aribwo buzima noneho tuza guhungira ahantu ntari nzi nkajya mbona imisozi gusa tukihagera mpita mbona umuntu duturanye wari utuye ku irembo ry'iwacu yego nawe akimbona aramenya ahita abwira abantu na twa twana turi kumwe nyine ahita atwita ko tuvukana ati abana ba Kayumba baraha yego kuko papa niko yitwaga ati abana ba Kayumba baraha barara badushaka ijoro ryose wa mugore icyo akoza arabimenya ubwo umuntu mwari muturanye yashaka kubicisha ati ba bana be baraha ngaha ati ni ukuvuga hano dufitemo inkotanyi zadukurikiye ntituzi inkotanyi zarizo mubashake wa mugore nyine nubwo yadukoreraga ibintu bibi arabyumva umugabo ntiyari ahari yabaga yagiye mu bitero nubwo twahungaga ariko bagendaga bica abantu mu nzira yose arangije umugore kw'ahantu hari hari umugezi munini umugore aratwambutsa tujugunye hakurya y'umugezi turagenda tuba hakurya y'umugezi tujya kumva abantu barasa navuga ati mugende mujye kugwara hakurya tujya kumva abantu barasa natwe dutangira kwihisha mu bihuru ntituzi turasubira inyuma ntituzi turi kujya imbere ntitwamenyaga mbega turagiye mwamenyaga aho muri mu cyegice noneho tugenda mu gihuru tukabona tubona abantu umuntu araje aradufata tubona ntatubwiye nabi tubona ntatwutse nabi nk'uko abandi babigenzaga tubona aratujyanye bagenda baduhererekanya badusubira inyuma noneho uko twari turi kumwe na wa bana sinari mbazi nabo ntabwo bari banze tumera nk'aho nyine tuvukana ku buryo ntawe ari kuraga undi amaboko ku buryo bavugaga nyine se nk'abatandukana ntidutandukana umwe agafata undi kuboko undi ukuboko noneho ndangije tubona badusubije inyuma ahantu kure nza kubaza se umwe wumva baravuze ni mu Ruhango numva ko twasubiye aho n'ubundi hahandi twari turi mu Tuvu ndangije twumva ngo ni inkotanyi twumva ziragenda zizana abantu tukabona ziragenda zizana abantu bamwe batemaguye noneho nanjye hano nari narazanyemo ibintu bimeze nk'aho ari inyo ku gisebe nyine kitakize noneho hano hose sinarebaga nari narabyimbye noneho abasirikare batangira kujya bamvura noneho bamvura gutyo bakajya bakanda ibintu birimo ugasanga ni inyo ku buryo ntiyumvishaga uburyo umuntu agira inyo agenda noneho twebwe abana batangira badufata tugera i Bugesera barongera baratugarura nta muntu uzi nta mubyeyi muri kumwe
muri mwenyine noneho babana kwishiramo ko tuvukana sinzi wabo nabo ntibazi wacu no barongera batugarura mu ruhango tujye muri Alferne yego tujye muri Alferne turahaba noneho intambara isa nkaho ubona ko imigenda irangira tangira kujya batubaza uvuka hehe njye none nkoresha kuvuga ko ntazaho mvuka ntago aruhazi kuko nari impazi eh ako mvuga sishaka ko havuga eyo ndavuga bambaza ngavuga ntago mpazi bangira ntago hazi barakomeza baragerageza bakamye ndahenda se ntabwo hazi ndabona ntago mpazi bugeraho wa mwana umwaze kubona umuntu muri famiye nawe nyine je gutya na wahunga akiye kubona arabonara mubonye aramujyana na wa wundi turakomeza turabana w'umuhungu nawe nyuma aza kubona umuntu nawe muri famiye wo muri famiye ayo nawe basigaye nawe aragenda nge nanga kuvuga aho mvuka najye kuhavuga nkumva ni habi koko nanga kuhavuga nkomeza mba muri Alferne igihe kirekire kugeraho barabakomeza baranyigisha baranyigisha yenda wasanga mama wawe ariho babivuga kandi nza ahantu ari mwaceceka nkabihorera wizi neza kwa mwiboneye noneho nza kugira gutya mbona umuntu nari nzi arambona arambwira ati akimbona noneho arasuhuza nashuje arambwira ati basaza ariko ntago bapfuye ndagimvisha uburyo ntambwiye ko batapfuye nangira kwiyumvisha uburyo wa muntu turera nagaruka ndamubwira kuvuka yego yo none arangije ambwira ati ntago bapfuye ati narababonye nangira kuvuga ubwo basaza banjye bariho nta kibazo ndangije wa muntu aza kuza aravuga ati uyu mwana wamumpaye ko muzi ati baye ati mudafitanye isano ntabwo namuguha noneho wa muntu aza kuvuga biratinda mba muri Alferne na njyewe naranze kuvuga aho mvuka wa muntu aza kuza aravuga ati ariko hari nyirarume njye kubona rero mbona marume araje yego urumva nanjye se nari muzi ntawe nari nzi araza atangira kumbwira mama uko yitwa ambwira amazina ya mama urumva ntago abana ba kera twabaga tuzi ababyeyi bacu ko bitwa ambwira aho twari dutuye ambwira papa wanjye uko yitwaga mbyemera yego aranjyana turabana yego ntibyagenze neza nk'uko umwana yakarezwe na mama we cyangwa undi muntu umwitayeho noneho n'ibintu wabaga warabonye wumvaga nta kintu cyiza kibaho yego ukumva nta muntu ugukunda ukabona niyo yabikwereka ukabona we ntago wabyemera kwiga ukumva ntacyo witayeho kumva nta kintu bikubwiye noneho wa no twana na nataha na kumva nk'umugore we kuntu yavuze ngo abana banjye babanza kurya none watekereza ko yenda nayo mama wabikubwira none nkababara nkumva kwiga nacyo bingiye none ndangije ndahaba igihe kirekire maze kwaba igihe kirekire none icyo gihe nari ntaranarira na rimwe nkarizwa no kumva umugore we nk'ibintu avuga none nkajya mvuga ngo none nkajya nicara nkumva nibwo ntekereje nko ku babyeyi banjye noneho ku isambu nkajya ntangira kujya nsaba uruhushya rwo kujyayo noneho najyayo nkajya nshaka kumenya amakuru ese nta muntu waje hano
mbaza nk'abaturanyi bakambwira ati ntawaje ugeraho urumva imyaka irashira za kumenya ko ndavuga ntabwo basaza banjye bakije nabo byararangiye ndanabyakira ndangije nza nkajya nifuza kumenya ise nasaga nande noneho hari umugabo rero duturanye akajyambwira ati buriya ujye wireba umenye ko wasaga na papa uko yasaga abantu nari nzi ko nsa na mama akambwira ati uravanze bombi ariko isura yawe cyane cyane ni ya papa wawe yewe kuko bari abakatolike nkajya no gushaka n'agafoto nkakabura noneho wa mugore watubwiye ngo dusohoke nawe yaje gufungwa kuko abantu baje kumbwira ko icyo gihe yishe abantu arafungwa nunze gusubira kuri wa muntu waduhishe nari maze kuba maze kubona ndi mukuru kuko nagiyeyo niga muri secondaire mu wa mbere njyayo kuko nagarukiye muri secondaire mu wa gatatu njyayo ngeze iyo ndamubwira ese kuki wadukoreraga ibyo ati se buriya ntabwo mwarebaga ndamubwira ese kuki waduheraga ibiryo hasi si kuki watujugunyaga arangije arambwira ati burya numvaga namwe ntashaka ko mupfira hano kuko numvaga mufitiye urwango cyane numvaga namwe mugiye gusigara hano namwe akazongera akabica n'umwe bwe nkagenda nk'abajugunye ngo mwigendere mukongera mukagaruka yego noneho nyuma sinagenda mbyumva ariko nyuma uko iminsi ishira nkavuga ariko nibyo none nimba umugore yarabirebaga uko bicaga abantu yumvaga twe tugende natwe batatwica noneho umugabo we yaje kuba yarahunze we umugore aragaruka umugabo aza guhunguka nawe ahungutse bahita bamufunga njye naramusubiye imyaka myinshi muri gereza ushaka iki najyaga nkunda kujyayo nkamubwira nyine nticya kimenyetso ntaho cyagiye wabaga se umufitiye urukundo icyo gihe kujya kumusura numvaga gusa ntamukunze ariko ukajyayo nkajya niyiba yewe naranashatse naranabyaye najyaga njyayo mbasha kwibonera itike nkajya kuri gereza nkamusangayo rimwe akanga kunyiyereka ariko narabyaye yajyaga anyiyereka ahubwo mbere ntari nabyara yajyaga mbona yabona ko ari njye agahita asubira kuko najyaga kwiyandikisha kuri gereza nkiyandikisha ikimenyetso kuko yabaga ari we wari twise arangije nyuma aza kumbwira ati ntuzagaruke ndamubwira ngiye nshaka kumenya impamvu ese kubera iki wabishe ese ni ukubera iki akambwira ati nanjye ntago nzi impamvu nkajya namubwiza ukuri nkamubwira nti kuba ngusura ntago ngukunze nshaka kumenya ni ukubera iki nkuko nzi ko ari we wasahuye n'ibintu by'iwacu nkajya nanabibona n'inka z'iwacu ukazitanga bazirye nk'uko abantu bakazitemagura nk'uko abantu babatemaguraga noneho nkajya mbimwibutsa nkamubwira si kubera iki wabikoze ati niyo mpamvu nagusize wowe rero ngo nkamubwira ni se wansize kugira ngo nzajye mbikubaza ariko ibyo ngibyo yabimbwiye mfite umwana yego ati niyo mpamvu nagusize ati iyo nagusiga ati impamvu nagusize arambwira ati warabyaye ndamubwira narabyaye ati impamvu nagusize rero umuryango wanyu se ntabwo uri kuboneka icyo gisubizo yampaye sinongeye no gusubirayo ati umuryango wanyu ndateka ko unezerewe kuko umuryango wanyu urimo uragaruka ntabwo nongeye gusubira kumusura nahise mubwira ni wa mugani nibyo umbwiye nibyo umuryango wanjye urimo uragaruka
unawe akajya nambwira ngo bose uzagenda ubita uzabyare nk'abana mama wawe yabyaye bose kandi uzagenda ubita amazina y'iwanyu ubu niho uzamenya impamvu nagusize ntago nongeye gusubira kumusura kuko ubu ntago nzi nimba abaho nimba atakibaho urumva naje kuba kwa marume nshaka bitabimbura gihe kubera ubuzima nabonaga ndimo sha umuntu nyine ugashaka kuvuga ngo n'ubuzima ngiye kubuhindura ariko ntago bigeze buhinduka kuri njye basaza bawe basaza banjye urumva ntago namenye irengero ryabo ni ukuvugana n'ubu ntago ubizi ntago mbizi kuko ubu ngubu sinjya mpfa kujya kwibuka sinjya nanahagira cyakoze igihe cyo kwibuka cyarangiye byararangiye nta muntu ukihagira ngenge njyayo nta muntu ukijyayo nkaba nzi ko mfite amatike nkumva n'igihe bazajya kwibukira hari iwacu njye sinjya njyayo sindanajyayo njyayo byararangiye kuko umuntu umwe kandi yitwa ngo ni uwa famiye yanjye yarambwiye nambwiye nise wagiye umpa amatike nanjye nkajya kwibuka yego nkiba mu rugo rwe nangije aransubiza ngo nuzibonera ubushobozi uzajya ubijyana sinongeye gusaba umuntu itike ngo njye njyeyo nanjye ntangira kwiha intego nti nimbona ubwanjye ubushobozi nzajya njyayo sinjya njyayo n'abandi hari n'abantu bazi ko ntakibaho n'izi saha hariho umuntu uzi ko ntabaho yego kuko hari igihe njya kumva nkumva baravuze ngo nk'umuntu wagiye akambwira tuzi ko umuryango wawe ajya bavuga ko wazimye kandi uhari ati kubera ko nta muntu ugikubona nta muntu uzi amakuru yawe ati bajye mu miryango yazimye nawe bajye bavuga mu muryango wawe nkabyihorera njye nkajyayo byararangiye ariko uko umuntu agenda akura niko bimugiraho ingaruka kuko nk'ubu ngubu byagiye bingiraho ingaruka maze kubyara mbere narabyakiraga numva atari ibyanjye njyenyine yego noneho hahandi nabaga nzi n'abantu batoya barokotse jenoside nkaba ntashobora kubegera kandi nkaba mbazi ariko sishobora kubegera kubera numva mbega nkumva we ntahagaze ubuzima yenda ndimo yego ukavuga wenda ngo namba nawe nkumva we sinamwegera mva ubuzima ndimo ntabwo abuzi genda nkabona waraseka noneho ngiye nkumva ntago muri njye ari byiza simbegere n'abantu b'abakecuru ntabaga nzi simbegere mbega nkagenda nkaba iyo ntagira umuntu umenya amakuru yanjye noneho maze kubyara kibaza nibwo natangiye kujya nicara nkavuga nabyaye umwana wa mbere wa kabiri nkajya mvuga ese kubyara yenda ntugire n'umuntu uza kukureba ko wabyaye yenda ukavuga uti iyo nabyaraga mama hari wanareba n'abandi bantu wari uzi umuntu arakubajije warabyaye ni uko nyine imana ishimwe ukabavuga uti iyo nari mfite mama byibuze aba yaje ni ukuvuga rero biriya bintu byagiye bitugiraho ingaruka kuvuga ngo
urimenya yenda nkanje ntibyaje no kugenda neza kuko washakaga umugabo uvuga ati ubuzima burahindutse azambera byose nzibagirwa byose ngiye rero byenda byose byaranze nareba yenda nk'ubuzima turimo avuga ntubuye ba mama yarahari ntabwo nigeze nkunda gutekereza kuri papa cyane numvaga nkunze mama birenze ku buryo niyo mbyaye najyaga njya kumusura najyaga njya ku rwibutso hano rwa ku gisozi ariko najya nkunda kujyaho nkamubwira ntabyaye ariko nkajya nishyiramo ko andeba nkamubwira nti urabireba nubwo ntawaje kumpemba nyine nkarira arangiza nkataha numva ko ibyari bimbangamiye mu mutima byose mbimubwiye wareba n'umwana akakubwira se mama nta ngo abandi baratubwira ngo bajya kwa Shangazi ngo bajya kwa nyogokuru wowe ntabugira nabayeho mbanza kujya mbeshya abana nkajya mbabwira bagiye kuba i Burayi mwese baragusiga bagiye kuba i Burayi ntabahari ngo na papa wawe ngo na mama wawe nkabwira nti bose noneho abana bugeraho barabivumbura noneho ngira akajenda imaze igihe kirekire nkunda kwandikamo ikintu cyose kugira ngo ntazakibagirwa cyaba nzi kimbabaje cyane noneho umwana umaze kubyandika ngo mama muratubeshya kuki utatubwira ko mama yapfuye kandi agapfa ubireba nanjya kugenda mbabwiza ukuri mbabwira ntimukajye mumbaza rero kubera iki mu kiruhuko nta hantu mujya kubera iki abana bakambwira ngo twebwe duhora mu rugo ntitujye tugenda abantu tujya gusura noneho bareba n'ibibazo yenda tuba dufite nabo ukabona bigende baterekeye bakavuga ngo mama ubungu aze kugira mama we tuba twigire kwa nyogokuru nkicara nkabumva rimwe najyaga ngira nari ntangiye kujya yenda mu minsi yashize ndwaje n'uriya mwana nari ntangiye kujya ngira n'ikibazo cyo kwibagirwa nibagirwa buri kintu cyose noneho nkatongana nkavuga nabi abana bakabibona kandi ubwo ndimo gutonganira ikintu yenda mfite ariko nibagiwe ahantu kiri noneho kugira ngo ntatongana umwana umwe akaza akambwira ati mama byihorere tujye kugishakira yarangiza akagifata akakimereza yenda nkaceceka sindire bumva nkareka twaryama bo bagasinzira nkabyuka nkicara nkarira nkavuga isi ngiye kwibagirwa noho ko nzibagirwa kuvuza n'umwana urwaye kurusha abandi noneho nariba yenda no kumuvuza bidakunda nabyo bikambabaza noneho rimwe hari n'igihe najyaga nibwira ko abana batanyumva yenda ndimo kurira cyangwa ndi kwivugisha abana bakabyumva ariko bagaceceka bazabona nyine meze neza ndi guseka barangiza bakabimbwira wamurara wicaye ko umwana noneho ataraye arira waraye wicaye nkamubwira wabyumvaga se ngo nakumvuga noneho ntangira kujya mbigabanya nkajya mvuga mana mfasha ndeke kwibagirwa
yego byagiye mbigiramo uruhare noneho nkajya ngenda mbitangira noneho nkajya mbika ikintu ahantu kure kugira ngo ndebe ko nza kukibuka aho nakibitse iyo ndi ubu ngubu ntabwo bikimeze nka mbere ngo nibagirwe nagiye ngenda mbirwanya buhoro buhoro nkirinda kubera ko nanywaga n'imiti nanjye njya nkoresha imiti y'umutwe kandi nkanywa ibinini byinshi umutwe kandya narangiza nkajya mu ibinini noneho nimba banywa kimwe njye nkajya nywa bitatu ngo umutwe ukire vuba yego noneho abana batangira kujya bampisha ibinini kambwira ibinini bya ntabwo tuzaho bibiri kandi baganywa zino parasitamoro zikomeye bakajya babimpisha nabona naho nkuye igihumbi nkatangiye kwigurira ibinini abana bakagenda babibona ariko wenda ubu ngubu ngenda mbigabanya ariko mbisaba Imana kugira ngo kubera ko ndebe uwo ndwaje kuvuga nti ngiye mpfuye ntawakwemera kubera ko nagiye kenshi gashoboka nshaka gupfa ariko nkajya mbona nimpfa abandi barabemera ariko ntawe uzamwemera nkajya mbisaba Imana nkavuga nti basi mfasha no kwibagirwa nubwo buzima rero bugoye umuntu yagiye acamo tugakumbura ababyeyi ugakumbura kumva hari n'uwakubera hari ubwo nigeze kujya mvuga ubona n'uwambeshya byibuze akambera umubyeyi byibuze akajya anambwira ati nje kureba abana icyo gihe naje kucyifuza ariko nza no kugeraho ndavuga ntereka narabyaye nubwo bitagenze neza ariko reka mbyihanganire mbega bwari ubuzima bugoye kugeza n'ubu ku buryo nagiye numva yenda ubu ngubu bigenda rimwe na rimwe nkavuga nti nta mpamvu y'urwangano nta muntu wabigizemo uruhare ntabwo nkumva kwanga abantu bose ariko nkumva nta birori najya mubu yego sinavuga ubu ngubu ngo ahantu hateraniye abantu benshi ibirori mbe najyamo kuko nzi nigeze kujya kubwira umuntu w'umuyobozi kandi nza kumubwira nti ese ko mfite ikibazo cy'ahantu ho kuba arambaza ati se wacitse ku icumu ufite ibyangombwa ndamubwira nti aka kanya simbifite hano ariko aho mvuka nabyaka arangije aransubiza ngo ese ubundi ko abandi bose bagira aho babaho kuki utagira aho uba kandi leta ari iyanyu kuva icyo gihe sinongeye nahise se ndicecekera nkajya yego hari ikintu ndashobora kwereka abana ku mutima nkatekereza nkavuga ngo nituba hanze tuzahaba ariko sinzongera kubwira umuntu ngo dufashe ngo aho kuba kuko najyaga mvuga nti mbonye nkavuga nti mbonye ahantu ahanjye aho kuvuga ngo mpature ubuzima bwose ntabushobora ndaza ndicecekera ku buryo ubuntu sinshobora kuvuga ngo umuntu yakoresheje ibirori ngo mbigemo ngo twateguye imiha ngo guherekeze kujya gusura umuntu muri bino byenda by'abasilamu kazi tujyamo mba numva ntajyayo kandi ni wanyu ba wumva ucyafite urwango cyane hariya mu majyepfo kinazi numva mpanga cyane ku buryo hari n'ubwo mperutse kujya gushaka icyangombwa umuntu arambona tuzi ko abantu bose ko bapfuye twakwikiriye cyawe kwiki ndamubwira nti se mwakwikiriye cyanjye mwabonye umurambo wanjye ngo gute se imyaka icumi ngo cumi n'ingahe
ndabona ndabizi ko ntaho mbarizwa ngewe mbega na hantu nanga ku buryo ari na gaci yamvuga ko mpavuka kubera ko hari hari umuntu w'umusaza narinzi abona abantu b'abasaza bakera bagiraga imvi nyinshi gusanga basokoje imisatsi myinshi cyane noneho baza kumutema ndeba baramutemugura ahantu hose ndeba jenoside irangiye ndamubona kuva icyo gihe mpita mpanga noneho burundu mbanza no kwikanga nkajya mvuga nshobora kuba ari ibintu ari nk'umuzimu nabonye ku manywa cyangwa ari nk'ibintu nishyizemo nkajya mbaza amakuru y'uwo musaza buri gihe umuntu wese mpamagaye bakambwira bati uwo musaza aracyahari bati baramutemye ariko yararokotse kuva icyo gihe mpita mpanga ku buryo niyo ngiye kujyayo nkagera hahantu nkasa nk'uhagera gutyo ntangira kubona abantu bose noneho nkasa nk'ugera aho hantu hari hari ishyamba hari n'igishanga noneho imodoka ikahanyura uzamuka ujya ahubwo aho mviramo njya mu rugo ntangira kubona imirambo y'abantu indi imbere gutya nkatangira kubona abantu nkatangira kubona abantu imbere yanjye ku buryo n'ikintu nari ngiye kushakayo mpita nkereka nkahita nongera nkatega nkigendera ntihagire umuntu umenya icyo mbaye kandi no ku isambu yacu bajye bahakura abakecuru nari nzi kumva barambwiye bati uzi ko ku isambu wanyu hahandi mwaragiraga inka bahakwi umukecuru uyu n'uyu nkabyumva noneho mpita numva ko ntazavuga aho mvuka umva n'iby'amasambu iwanyu nta kintu bikikubwiye umuntu akambaza se uvuka hehe mu karere ka Ruhango ese mu wuhe murenge nkahita nkubwira nti ntaho nzi nta handi nanga kukubwira umurenge ku buryo ubu numva mpanga birenze kuko ngiye kujyayo mpita ntangira kubona ba bantu n'abana bakambwira ati ariko mubaze agiye kutwereka basi n'akarere mwari mutuyemo wumva uru rugendo rw'imyaka 30 nturabona imbaraga zo kuba wabanye numva ntagira natekereza kujyayo kubera ko numva yo ngiye kujyayo mpita numva nyine ntekereje iyo aba bari bahari noneho hari ukuntu najyaga ngira nk'amafaranga kuri noheli cyangwa kuri bonane yego nkabona abandi baravuze ejo nzajya mu cyaro nzajya kureba mama nzajya kureba se musaza wanjye ukabona abantu baguze ibintu njye naguraga nk'ururabyo nk'uru nguru cyangwa ururabyo rwiza nyine nkarujyana ku rwibutso na ubwo nabaga mfite nabaga naraye mbyandika nkabyandika muri cya gitabo cyanjye noneho nkabyandika narangiza nkababwira nti namwe icyo ni igitenge nyine ubwo ariko ndi kubwira mama nawe yenda uyu wari uhari uyu munsi twari kuza nkamubwira nti nawe iki ni igitenge yenda ururabyo ariko naguze yego nyine nkavugira ibintu byinshi nkavuga namwe iki ni igitenge kibakwiriye ubu ngubu nkongera nkitahira nabyo umuntu umenya ahantu nagiye nkaza nkabyandika yenda nkandika inkuru zose nari kumubwira narangiza nkongera nkabika nyine nta noheli navuga ngo abantu bajye muri noheli nta gusoza umwaka njya mbyumva njye naryama nkumva abantu barambwiye ngo kurazi ko nkumva abana yenda kuko bakiri bato bo baricara bagategereza nkambwira mu muziko baraye barashe umwaka wasinziriye nkumva nyine sinshaka kubyumva kumva ibintu byose nta kintu bikubwiye noneho nza kumva nta birori najyamo nta hantu hari abantu benshi najyamo ibintu byose mbivaho ku buryo n'abana kubera ubu ngubu ntafite icyo nkora
nabana bazi ko mama nta hanajya bazi ko mama yicara mu rugo bazi ko mama ava mu rugo arukagiye kuvuza umwana nta handi numbwiye yenda ati byo mu idini turasura umuntu runaka nshaka impamvu ituma utari bugeyo nkabwira umwana yaratasinziriye kandi cyangwa umwana yarembye kugira ngo ntagenda umva nyine n'iby'abantu banezerewe njye sinshaka kubijyamo nkatangira nka nibaze se ngenda ngiye mvuga iki rimwe nigeze gushirika ubwoba noneho njyana nabo nk'icyumweru cyose tugenda tujya gusura abantu barwaye dusura abantu bafite abantu bafite ibibazo mu ngo yenda abantu baba mukura mu idini babaguriye nk'ikintu njyewe abantu bakabazi ko nta kibazo mfite nkaceceka yenda abantu bakazakimenya nyuma noneho nkajya mvuga ubundi sumba njyamo gukora iki tukagenda abantu bakasakuza bakaganira ibintu byinshi nkarinda ngenda nkagenda ntavuze nkarinda ngaruka ntavuze ongera kuvuga ngarutse mu nzu nabwo nkaza numva mfite amahane abana bakambwira ko mama uzajya ugenda utongane nugaruka utongane igihe cyose utongane noneho nza kwicara ndabitekereza nabyo ndabona ntabwo nzongera kubwira abana nabi nta nubwo nzongera kujya ntongana ukambyihorere nkicara gutya gusa nkumva ndababaye gusa singira ikintu mvuga mbega n'ubuzima bugoye kugeza n'ubu ngubu mvuga ngo buracyari bwa bundi umuntu adashobora kwibagirwa hari igihe hari abantu ngira ngo uko imyaka igenda ishira harimo abantu batekereza cyangwa se bibwira yuko wenda ububabare bugenda bugabanuka nk'umuntu wabibayemo ko kwa mugani ububabare bugenda bugabanuka uko imyaka ishira wenda tuvuge ngo tumaze imyaka 30 u Rwanda rubonye amahoro mbese bikomere nibwo bigenda bishira cyangwa bya jenoside bigenda bishira cyangwa ahubwo nibwo bikomera njyewe ku bwanjye njye numva bidashira kwegumva bidashira kuko igihe cyose mpora numva ari ibintu bishyashya bitajya binagabanuka nyine ukumva nkicara nkatekereza icyagabanutse nuko tutakirara hanze ngo tunyagirwe yego nk'uko abantu twaraye mu rutoki tukanyagirwa tugakubitwa ukabona n'icyo kintu kitariho ariko njyewe ku bindi byose njyewe kuri njye mbona ntacyagabanutse kuko n'ubundi abantu bawe bahora mu bwonko bwawe ntushaka kubagirwa ko uko bapfuye ntushaka kubagirwa nyine ibyo izo nzira zose kandi urumva wari ukiri na mutoya ariko urumva nyine ibyo bintu byose uko byabaye urabibonaga narabibonaga noneho watekereza n'ubuzima urimo aka kanya ugahita wicara uvuga uti niba akana kababiteye yego ubu ngubu yenda mu minsi yashize nigeze kugira ikibazo ndavuga ese ngiye kurarana n'abana hanze n'ubundi nkahita numva asubiye muri bya bihe byo kuvuga twaranyagiwe ese nzanyagiranwa n'abana nta bundi buzima bazi ibyo ngibyo ni amateka kuri bo nyine nkumva noneho bya bintu bibaye bishyashya ugahita wumva imvura hari abantu yenda bashobora hari abo tujye tuganira bakambwira ngo umuntu yarabyakiriye ni ibisanzwe yego ariko mba ntekereza ko nubwo n'abavuga ngo ni ibisanzwe ni ukurenzaho yenda hari abagize ubuzima bwiza buba bwiza wa mugani nabo babifashe nk'amateka nyine ariko twese ntabwo ariko twabifashe nk'amateka yego reka nkubwire ngo ihangane kandi ukomere nta kindi ntarindi ijambo nabona nakubwira rirenze nkubwira ngo ukomere dukomeze nyine duharanire kwibuka kandi twiyubaka
ntabwo byoroshye ndabyumva kuba umuntu avuka yaravukaga mu muryango w'abana 9 noneho rero n'ikindi kiba gikomeye iburi utanashyinguye umuntu wawe uta cyangwa utana mu urumva abo babonye n'igikomere gikomeye cyane abo utabonye nabo utazi abantu benshi bakajya babwira ngo twarababonye umva ari ukubwira ngo twarababonye ukavuga se n'ugutu umuntu yamara imyaka 33 ataraboneka ese bitwaga abandi uwo nguwo yitwaga Ntaganda undi yitwaga Ntaganira noneho uwo bagiye bambwira cyane yitwaga Ntaganda yuko bamubonye bakambwira ati twarambonye yari yarabaye umusirikare hari mvuga nti buri yazaza noneho naje no kugira ikibazo kandi nzi ko mama yapfuye nkajya nicara nkavuga nti nawe azaza kandi waramwiboneye noneho hashize byantwaye n'igihe kinini cyane nkajya mwandikira inzandiko nyinshi nkamubwira nuza bizagenda gutya bizagenda gutya usibye ko we naje kwishyiramo ndavuga ndekeraho we naramubonye noneho abantu benshi bakambwira ngo wa musaza bitaga Ntaganda twaramubonye yari yarabaye umusirikare noneho nkabibwirwa n'abantu bari bararokotse jenoside ubonanye niko batakubeshye nkajya nicara mvuga bugero nza kuvuga rese yaba yaribagiwe iwabo ko yari na mukuru ariko byaje kugeraho ndavuga nti buriya yenda abantu barahunze baramubona yenda yarapfuye nimba yarabaye n'umusirikare ntiyenda yarapfuye noneho we nabyikuyemo hashize imyaka igera muri 20 yitegereza ngo azaza nkajya naryama nkavuga igihe kimwe nzabyuka numve yaje ariko byarangiye byose mbyikuyemo yego yewe nuko abantu bajyaga bambwira ngo abana nzabitenga amazina ya ngo kugira ngo ntazabyibagirwa ntabwo nagiye niyo ntabwo nta n'umwe nigeze nita izina ryawe navuze nti oya n'ubundi ibintu sinazabyibagirwa ninkomeza kubita amazina nubwo bidashobora kumvamo ariko ntabwo napfa kubita amazina gusa igihe cyose twicaye njya mvuga yenda ko ubuzima buzahinduka yego birashoboka cyane njya mvuga nti yenda cyane cyane mpera ku mwana ndwaje nkavuga ubwo n'ubwo arwaye igihe kirekire akaba atari yapfa ntiburi ubuzima buzahinduka ahumura hari impamvu yatumye urokoka kandi ukomere mana yanjye hari igihe nyine wumva udafite amagambo menshi yo kubwira umuntu udafite ibindi bintu ushobora kumubwira ko nta kintu cyakomeza umutima wawe ko n'abavandimwe bawe bose uko ari 6 bose bapfa 8 oya ubwo abo wabonye abo nabonye 6 bose ubwo bose nuko ngo bo bapfuye bose ubareba na mama wawe na papa wawe hanyuma urabyumva abo basaza bawe babiri nibo utazi ko byagenze ariko undi muryango wose bose narababonye bose warababonye kandi ibyo ni byose ukabibona ku myaka yawe mitoya niyo mpamvu ntabwo wavuga ngo n'umwana w'imyaka 5 nta ubungubu yabigusubiriramo keretse utarabibonye yego impore yego impore ukomere imbere ni heza uko byagenda kose hari impamvu ikomeye cyane yatumye urokoka ukarokoka ari wowe wenyine uko byagenda kose hari impamvu kandi nziza murakoze cyane mukomere rero namwe mwese mukomere abantu babuze ababo muri 1994 muri jenoside yakorewe abatutsi ni ukuri ni ibihe bikomeye cyane nubwo tuvuga imyaka 30 ishize ariko ndabizi neza yuko nk'uko amaze kutubwira ntabwo ari ibintu nyine umuntu yibagirwa nk'ibintu bitigeze bibaho ku buzima bwe oya umuntu wese wabaye muri icyo gihe abakubwira yuko yumva ari nk'ibintu byabaye ejo mu gitondo rero aho muri hose turabakomeje
mukomere ntari yandi magambo menshi twabona tuvuga nta n'ikindi twabona tubabwira kuko nta kintu cyasimbura wawe ni mukomere kandi dukomeze kwibuka twiyubaka mwakoze cyane kubana natwe bye